Ari abagabo babiri b'inshuti magara, umwe yitwa Katabiro undi yitwa Rebakure. Umunsi umwe Katabiro aza yihuta cyane asanga inshuti ye Rebakure iri ku gasantere ka Karama iri kwinywera agacupa. Katabiro aramubwira ati inshuti yanjye, ubu ndishimye cyane ntiwabyumva. Bonye ikibanza cyiza hano hirya iruri, kiri ku muhanda wa kaburimbo kandi nyiracyo arakimpa kuri miliyoni 10 gusa. Ubu ngiye guhita nkishyura aka kanya kugira ngo hatagira undi muntu uza akakintwara. Dore ko nabonye muri iyi minsi bimeze nk'aho byabaye ingumi. Rebakure aramubwira ati none se shahu barakibonye neza waragisuye uranagisuzuma? Katabiro ati hoya, ariko banyeretse amafoto meza kuri WhatsApp azivuze ko gifite view nziza, kiri ahantu heza ho kubaka. Bantungiye agatoki ndareba ntago niriwe mpagera. Rebakure arongera ati ese wagenzuye neza icyo kibanza cyagenewe gukoreshwa? Katabiro araseka cyane atariko se ko bavuga ko ari tuni wane, ubwo hari ikibazo kirimo. Abari hirya abo bari kunywa baraseka cyane. Ashize icyumweru Katabiro ahamagara Rebakure ati ngwino nkwereke ikibanza naguze, umpe n'ibitekerezo kuko ndashaka guhita mazamura kadastre nziza yo guturamo. Imbere hariya yacyo nkazahita mashyira konoshi y'ubucuruzi. Bajyana kukireba, bakigeraho Katabiro aratangira kwerekana hazubaka inzu y'ubucuruzi imiryango ine. Bakirimo kuvugana atangira kumwereka ati aha hazajya boutique, aha nzashyira salon de coiffure, aha na alimentation, aha hazajya farumasi. Mwaho kanya haza umugabo wari uvuye mu murima afite isuka ku rutugu. Arababaza ati ese basha muri mubiki? Kubona mubara mwongera mubara muri kubara ibiki? Katabiro ati naguze iki kibanza, ngiye kubakamo inzu n'amaduka byo gucururizamo. Umugabo aratangara cyane ati kubaka aha ngaha? Uzi ko aka gace kagenewe ubuhinzi? Katabiro araseka yumva n'urwenya ati reka wimbeshye, kubambwiye ko ari ahantu heza ho gucururiza. Umugabo ahita amubwira ati kurikira nze nkwereke. Ajyana mu rugo asohora ibyangombwa by'ubutaka bye, ubangikanye n'ubwo ati ntureba ko aka gace kose kagenewe ubuhinzi? Katabiro amaze kuzireba arumirwa aravuga ati none se ayo maduka yanjye nzayubaka hehe? Umugabo aramusubiza ati aho ushobora kwatera ibishyimbo, ibigori se cyangwa imyumbati, ariko amaduka uzayubaka mu nzozi. Abari aho bose baratangara cyane baraseka. Katabiro yicara hasi arababara yubika umutwe mu maguru aravuga ati mbese naguze ikibanza cyangwa naraguze umurimo? Rebakure aramubwira ati kinywanyi, ikibazo si uguhendukirwa, ikibazo ni ukugura utabanje gusuzuma icyo ubutaka bwagenewe. Nshuti zanjye, ibi birasekeje ariko kandi biranababaje. Nubwo bimeze gutyo bibaho kenshi. Hari abantu bagura ubutaka kubera amafoto meza cyangwa amagambo meza y'ugurisha, akibagirwa gusuzuma zoning cyangwa se icyo ubutaka bwagenewe gukoreshwa. Umuntu ashobora kugura ibibanza ashaka kubakamo inzu cyangwa gukoreramo ubucuruzi, nyuma agasanga byagenewe ubuhinzi gusa. Niyo mpamvu mbere yo kwishyura ugomba kubanza kumenya icyo ubutaka bwagenewe. Muri iyi video ndakwereka ikibanza twasuzumye neza gifite use y'ubucuruzi n'imiturire, access nziza, view nziza, kandi kiri mu gace kari kuzamuka cyane iruri muri Muhanga. Komeza unkurikire kugera ku musozo, ushobora gusanga yari amahirwe nyayo atari yo kugura umurima wibwira ko ari muri centre commercial. Ni ubucuruzi bwemewe nuko iterambere ryaho ahantu riteye. Niba ushaka ishoramari ritangira kwishyura, ikibanza kiri Karama ya Ruri nicyo gisubizo cyawe. Reba uguze ikibanza kiri mu mujyi wa Muhanga gifite access nziza, neighborhood nziza, view nziza cyane y'umujyi wa Muhanga na Kabgayi, kandi kikaba gifite ubushobozi bwo gukorerwamo ubucuruzi bwunguka buri munsi. Kirenze kuri ibyo, icyo kibanza gifite use ebyiri mu cyangombwa kimwe
igice cyagenewe ubucuruzi n'igice cyagenewe guturwamo. Bakunzi ba Fortran 2050 muraho neza. Uyu munsi mbazaniye amahirwe adakwiye kugucika. Ikibanza cya 2-in-1 giherereye Karama muri site ya Ruri mu karere ka Muhanga. Komeza unkurikire kugera ku musozo, ushobora gusanga yari amahirwe wari utegereje gutangira ishoramari ryawe ry'imitungo itimukanwa. Iki kibanza giherereye mu karere ka Muhanga, mudugudu wa Karama muri site ya Ruri. Iyo uvuye mu mujyi wa Muhanga unyura mu muhanda wa kaburimbo ugana i Kigali, wagera mu cya kabiri ugakata iburyo mu muhanda wa kaburimbo unyura kuri zipline aho drone zihagurukira, ugakomeza ukagera mu gace ka centre ya Karama aho kaburimbo irangirira. Ibi bivuze ko wagera byoroshye cyane, imodoka zagera nta kibazo, kandi iterambere ry'aka gace rikomeze kuzamuka ku muvuduko udasanzwe. Muri aka gace hari kubakwa amazu meza, amakonoshi, ibikorwa by'ubucuruzi biri kwiyongera, kandi abaturage benshi bafite ubushobozi bari kuhatura. Iki ni ikimenyetso gikomeye cy'uko agaciro k'ubutaka kazakomeza kuzamuka cyane mu myaka iri imbere. Hari abantu benshi bagura ubutaka nyuma yo kubiciro byazamutse. Afata icyemezo kare nibo bunguka cyane. Ikintu gituma iki kibanza kiba kidasanzwe nuko gifite imikoreshereze ibiri yemewe. Igice cya mbere cyagenewe inzu y'ubucuruzi, igice cya kabiri cyagenewe inzu yo guturwamo. Ibi ni amahirwe akomeye cyane kuko ushobora guturamo wowe n'umuryango wawe, ndetse ugakorera n'ubucuruzi mu gice cyegereye umuhanda, bityo ugakora ubucuruzi hafi yo mu rugo iwawe. Mu by'ukuri kubona ikibanza gifite iziyuzize ebyiri mu gace kari gutera imbere si ibintu biboneka buri munsi. Reka nkubwize ukuri, hari ibibanza byinshi ariko si byinshi bifite ibintu nk'ibi. Iyo uhagaze kuri iki kibanza wawitegeye neza umujyi wa Muhanga, Kabgayi yose n'inyubako nziza ziri muri ako gace. Hari umwuka mwiza, ituze, n'abaturanyi bafite ibikorwa byiza. Ni ahantu ushobora guturamo neza, abana bakarerwa ahantu hatuje kandi hatekanye, ndetse ukahakorera ubucuruzi bwawe utuje. Iyi neighborhood ni imwe mu mpamvu zikomeye zituma abantu bafite ubushobozi bakomeza kuhatura. Iki kibanza gifite ubuso bwa metero kare 456, 129 zagenewe inzu y'ubucuruzi, naho 327 zagenewe inzu yo guturamo. Reba wubaka inzu nziza yo guturamo inyuma, hanyuma igice cyegereye kaburimbo ukacyubakamo inzu y'ubucuruzi ifite imiryango 4. Ushobora gukodesha imiryango 3 ukawukoreramo ubucuruzi bwawe, hanyuma ukajya winjiza amafaranga buri kwezi. Kubera location nziza yacyo, ushobora kuhakorera boutique, pharmacie, alimentation, kenkayori, salon de coiffure cyangwa se mini market. Niyo buri muryango ukodesha amafaranga 50,000 gusa buri kwezi, ushobora kubona amafaranga 150 na 50 y'icyumba ukoreramo yose yinjira buri kwezi, kandi unatuye hafi aho ngaho. Niyo mpamvu iki kibanza atari ubutaka gusa, umushinga w'ubucuruzi ushobora kukubyarira amafaranga igihe kirekire. Abashoramari b'abanyabwenge ntibagura ubutaka kubera ko ari bwiza gusa, bagura ubutaka bufite potential y'inyungu. Iki kibanza gifite access nziza, neighborhood nziza, ibikorwa remezo hafi, ubucuruzi bushoboka, n'agaciro kazamuka mu gihe kiri imbere. Iyo umuhanda ugeze ahantu nk'aha, ibikorwa remezo bikiyongera, ubusanzwe agaciro k'ubutaka kazamuka cyane mu myaka 3 kugeza kuri 5 iri imbere. Hari n'ikindi kintu gikomeye, banza ifite yuzizi y'ubucuruzi n'imituri icyarimwe ntibiboneka kenshi muri aka gace. Niyo mpamvu aya ari amahirwe adakwiye kugucika. Hari umugani uvuga ngo ubutaka ni buhenda vuba, buhenda bucece. Afata icyemezo hakiri kare niba bunguka cyane. Reka tuvuge ku giciro. Nyiracyo aragishakamo miliyoni 10 gusa z'amafaranga y'u Rwanda. Reba access kuri kaburimbo iri mu ntambwe nke cyane, ahantu heza, view nziza, neighborhood nziza, ndetse na potential y'ubucuruzi kuri miliyoni 10 gusa. Igereranyije n'ibibanza biri muri aka gace, urumva neza ko ari amahirwe akomeye cyane. Abo nakwishimira ko ejo uzavuga uti yo mba narafashe icyemezo kare.
amahirwe nk'aya ntamara igihe kinini ku isoko. Muri Fortran 2050 tugerageza kubereka amahirwe twasuzumye kandi dufitiye amakuru yizewe ku mutungo. Niba uri muri Muhanga cyangwa se mu nkengero zayo, twiteguye kukujyana gusura iki kibanza kugira ngo urebe location, view yaho ndetse n'imbago zacyo n'amaso yawe. Reka nsoze nkwereke igice gikomeye kurushaho. Nshuti yanjye, ushobora kureba video nk'iyi yose, ariko ushobora no kuyireba nk'intambwe ya mbere iganisha ku mutungo uzahindura ubuzima bwawe n'ubw'abana bawe. Reba mu myaka 5 iri imbere, wubatse inzu yawe yo guturamo, ufite inzu irimo ibyumba 4 by'ubucuruzi bikwinjiriza amafaranga, kandi agaciro k'umutungo wawe kari kubye inshuro nyinshi. Iki nicyo bita smart investment. Ntutegereze kuzavuga uti yomba narakibonye hakiri kare. Amahirwe meza mu butaka akunze kubonwa n'afata icyemezo mbere y'abandi. Mbere yo gusoza, ndashaka kubaza ngo ari wowe ufite miliyoni 10 uyu munsi, wahitamo kugura ikibanza cya 2-in-1 cyangwa wagura ikibanza gisanzwe? Andika igitekerezo cyawe muri comment. Niba ushaka gusura iki kibanza cyangwa kumenya amakuru arambuye, hamagara cyangwa twandikire kuri nimero iri kuri screen yawe. Kora like, andika comment, sangiza iyi video inshuti zawe, kandi ukore subscribe kugira ukomeze kubona amahirwe meza y'ishoramari mu Rwanda. Fortran 2050, your gateway to smart investment solutions. Tangira kare, tekereza kure, kandi ubaka ahazaza hawe hamwe na Fortran 2050. Murakoze cyane kuba mwakurikiye video kugera ku musozo. Turabakunda. Ciao ciao.